Étant membre du conseil de gouvernement, donc il y avait du Rwanda, il n'y avait que Rudahigwa et son conseiller européen et moi qui étions dans le conseil de gouvernement à Bujumbura. Iryo jwi mwumvise ni irya Musenyeri Alexis Kagame, uyu tuzi wabaye umuhanga ukomeye ndetse wanamenyekanye mu rwego mpuzamahanga. Ni muri urwo rwego rero twifuje kubagezaho ikiganiro twagiranye n'umwe mu babanye nawe mu mirimo y'ubushakashatsi, Bwana Thomas Kamanzi. Icyo kiganiro akaba ari cyo tugiye kubagezaho. Bebe hafi rero ya radio zanyu mu gikurikire, ni mu kanya gato nyuma y'iyi nanga. Bwana Thomas Kamanzi aratangira tubwira uburyo yamenye bwa mbere Musenyeri Alexis Kagame. Nyakubahwa Musenyeri Alexis Kagame giye biratangaje, namubonye bwa mbere ndi umwana mfite nk'imyaka 11 cyangwa 12 mu 1941 hani Butare yahawe ubupadiri ari kumwe na padiri Byusa Eustache. Nzakozana rero n'umutware watwaragaho hitwaga mu Ndara, uhitwa Buhanga Ndara, witwa Bucyana yandi bwa Rwidegembya, abazaniye kado aduturu. Je n'umuhungu wa Bucyana w'imfura ye nanjye, umwe ahereza padiri Byusa kado undi ayihereza Kagame. Sinibuka kubona haye ariko narimo. Nuko namubonye bwa mbere. Nyuma yaho rero niho twaje kumenyana cyane muri by'ubushakashatsi. Thomas Kamanzi arakomeza tubwira kandi muri make ubuzima bwa Alexis Kagame, dore ko nyuma yo gufata ikiruhuko cy'izabukuru yashinzwe inyandiko cyangwa se archive zuriya Alexis Kagame. Mu bintu nasanze biri mu biro bye bita archive Musenyeri Kagame, nasanzemo za raporo zimwe na zimwe. Muri izo raporo bavuga ko yaba yaravutse ku itariki 15 mu kwezi kwa gatanu mu 1912 akavukira ahantu h'ikiyanza. Ngira ngo ni mu Buriza hafi ya za Mugamba simbizi neza. Hanyuma rero nsoma nanone ko yabanje kwiga amashuri abanza ngo yigira ahantu h'Inganzo mu Kibari, commune ya Nyarutovu muri prefecture ya Ruhengeri. Ngo ahiga n'ishuri rya leta officiel ryo mu Ruhengeri kuva mu 1923 kujya mu 1928. Nyuma yaho ngo yaba yarabatijwe. Abatizwa mu kwezi kwa Septembre 1928, ahera ko yinjira mu seminari Kabgayi ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 k'uwo mwaka. Hanyuma ajya no mu seminari nkuru ya Kabgayi, yari Kabgayi icyo gihe kuva muri 1933 kugeza muri 1935. Hanyuma ajya kwiga filosofia ikabgayi nanone niho seminari nkuru yari ikiri muri 1934. Hanyuma akomereza mu Nyakibanda, seminari nkuru ivuye Kabgayi. Ageze muri seminari nkuru nibwo yatangiye iby'ubushakashatsi. Wahageze mu seminari nkuru, abakuru be bamutegeka bamuhaye uruhushya rwo kureba ukuntu yafata ibitekerezo, inyandiko, poem cyangwa n'izindi zerekeye amateka y'u Rwanda rwa kera. Ari mu Nyakibanda niho yabitangiye ari umuseminari mukuru. Nyuma yaho rero yarakomeje agira noneho ubushakashatsi. Amaze kuba padiri noneho rero niho yatangiye mukuri ubuzima bwe nk'umupadiri kandi nk'umuntu wize nyine w'umushakashatsi. Ingero bavuga ko mu 1941 aribwo yahaye ubupadiri nyine yagiye kuba umwanditsi mukuru wa kinyamateka arayiyobora. Hagati aho ngaho kandi yari umwarimu ngo yarigishaga mu novisiya y'abafurere ba Yosefiti, ariko akomeza bya bindi yaratangiriye mu seminari nkuru byo kwandukura ibitekerezo, ubwiru, poem n'ibindi. Yari yatangiye mu Nyakibanda akihagera arabikomeza. Mu 1945 umwami Mutara Rudahigwa yamenye ko akunda cyane ibyo bintu, amuha uburenganzira bukomeye cyane bwo kugira ngo abiru bamubwire iby'ubwiru abyandike. Abiru byarabatangaje cyane ndetse benshi baranabyangirira, ariko umwami yashiraho itegeko Kagame atangira kwandika ibyerekeye ubwiru. Ubwo muri 1945 Rudahigwa ari umuhaye ubwo burenganzira. Uretse ko nzi ko nawe ari wo mu bwoko bw'Abasinga, kandi nkabanzi ko abo biru benshi ari Abasinga. Niba ariyo mpamvu yatumye Rudahigwa amugira amuhubwo burenganzira simbizi sinabenya, ariko yarabubonye. Ni ikintu gitangaje cyane. No kuvuga ko ashobora kuba akomoka mu muryango w'Abiru nk'uko n'abantu benshi bajyaga babikeka. Nzi ko ari umusinga gusa, sinzi ko ari umwiru, ariko umwami yamugize umwiru kuko yamuhaye ishyaka kugira ngo yandike ubwiru. Uzi ko ubwo bwiru bwaravugaga gusa butanditse, amuha uburenganzira bwo kwandika. Ni ikintu yamukoreye gikomeye cyane gituma dusoma byinshi cyane byerekeye ibyo yasize yanditse ku byo by'ubwiru. Mu 1952 yavuye mu Rwanda agira Roma agiye kwigayo.
abihawe uburenganzira n'abamutegeka be bo muri kiliziya. Yagiye muri cyo bita Université Pontificale arahiga mu 1955 abona diplome ikomeye cyane y'ubushobozi bita doctorat muri filosofia. Tezi ye yitwaga ngo Philosophie Bantu Rwandaise de lettres. Nyuma y'ahagaruka mu Rwanda ajya kwigisha amateka na filosofia muri groupe scolaire d'Astrida, n'ubu ngubu yakitwa groupe scolaire de Butare, niyo Astrida niyo Butare actuel. Ahigisha cyane cyane ibyerekeye literature rwandaise, akigisha no mu seminari ntoya y'Ikansi. Nyuma yaho kuko nabikubwiye mu 1952 yaje nagiye gukora ubwanjye muri IRSAC, yarahansanze aza ahawe akazi n'icyo kigo cy'ubushakashatsi bamwita chercheur subsidié. Sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda. Baramufasha kugira ubushakashatsi ariko atari umushakashatsi wahawe akazi wemewe. Ubwo nibwo namumenye nanjye narahakoraga. Nyuma yaho kandi mu 1963 Université y'u Rwanda ishinzwe. Umuzungu twakoranaga witwa Coupe Andrea nari assista we. Twakoranye na Kagame nawigisha muri Université y'Ubutare kuva ikivuka kugeza yahije kugeza kera cyane. Ubwo namenye nanone yigisha natwe tuhigisha ariko ari professeur visiteur. Mu 1957 kugeza muri 62 Kagame ngo yabaye membre du groupe des experts indépendants, sinzi ko nabivuga mu Kinyarwanda, auprès du Conseil de l'Europe ahanitwa Strasbourg. Nyuma yaho rero mu 1967 kugeza muri 71 Musenyeri Kagame yigishije amateka ya filosofia n'ibyerekeye imico y'abanyafrika, cultures africaines, abyigisha muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Mu 1972 Musenyeri Kagame yabaye umwarimu visiteur, yigisha nanone amateka yo muri Afrika y'uburengerazuba, abyigisha muri Université Nationale du Zaïre aho bitaga campus ya Lubumbashi. Ubwo je natandukanye na Kagame mu 1973 ngize ibyago byo kuba impunzi, ntabwo twongeye kubonana. Nagarutse mu 1994 nsanga Musenyeri Kagame yaritavye Imana. Bakaba barambwiye ko yaba yarapfuye mu 1981 waguye Buganda yagiye kwivurizayo. No kuvuga yuko bavuga yuko ubwo yaba yarishwe n'indwara isanzwe. Bavuga ko yishwe n'indwara y'amaguru, ngo yabyimbye amaguru ajya kwivuza ngo agwayo. Babivugaho byinshi, harabakeka ko yaba yarishwe ariko ugi ntacyo nzi kuko ntari ino. Nyuma yo kudusobanurira muri make iby'ubuzima bwa Musenyeri Alexis Kagame nk'uko yabisanze mu bushyinguro bw'inyandiko ze, Bwana Thomas Kamanzi aratubwira uko babanye mu mirimo y'ubushakashatsi mu kigo cya IRSAC yaje guhinduka INRS ubikaba isigaye yitwa IRST. Je nk'umunyarwanda twabanye neza cyane ndetse navuga ko twabaye inshuti. Kikaba ariyo gituma n'ubu ngubu aho mboneye ngiriye mu kiruhuko y'izabukuru numvikanye na Musenyeri nk'abandi muri archive za Musenyeri Kagame twifuza kubaka ikigo azahora yibukirwamo n'abamushaka kumwibuka bose, cyane cyane ibitabo yasize byitwa archive nyine bikagirira akamaro abantu bose aho kugira ngo bihore bibitse wenda bizanaborera iyo. Bavuga yuko ngo ashobora kuba yarafite igihagararo ku buryo abona gatinyitse ariko ngakaba n'umuntu ukunda gutebya ibyo bintu nibyo. Musenyeri Kagame yari umuntu muremure munini ariko agakunda gusetsa. Nkuwe nk'urugero muri 73 yigishaga muri university nanjye nkuko nakubwiye narahigishaga, abanyeshuri bagize urugomo antuma hati ntuze kwigisha batagiye bakugiraho cya nabi kuko iyo batwaraga imodoka bajya gufata essence ku ma station ya essence bajya kubita abandi bana. Ati ntuze ariko genda jyayo. Natinye kugiyeyo kuko ariko yagiyeyo araza asanga abanyeshuri ngo bafite impiri n'ibindi baramurana cy'igihambagararo cye. Ati ariko mwabwana ibyo murimo ni ibiki? Baburi ko bamutwara baraseka na baraseka. Niba yarabigishije nyuma y'ibyo sinabimenye ariko icyo kintu nacyumvise yaraje arabasetsa ati buno bwana. Ikindi muziho cyuko yari umuntu aba yarutaga ubukuru bose yarabwiraga ati mumbwira amazina y'abasomwe sinabamenye. Tinibona rinsi yaramuzisa cyane. Reka tugarike mu bijyanye n'ubushakashatsi bwe. Ndumva muri icyo gihe mwavuze ko yari mu gihe cy'abazungu akaba no ku gihe cy'ibwami. Urabona ko byabaga ari nk'ubutegetsi bubiri bubangikanye. None mushaka kutubwira mwabonaga akorana te n'abazungu mbere na mbere, mwabonaga akorana te na leta mbirigi? Nicyo nakubwira ko yari umuhanga, sinzi niba yikura kuri iyo filosofi yize akayikita ku muco nyarwanda, ntabwo nayimenya, ariko yari umuntu w'igitangaza. Yashoboye kwifata neza hagati y'abazungu n'abanyarwanda, cyane cyane ubutegetsi bukuru bw'u Rwanda ibwami.
wumvise ko ari umutoni wo kwa Rudahigwa kandi akabana n'abazungu kandi Rudahigwa uzi amaherezo yo ko ibyo byagenze n'abazungu bakavuga ko banamwishe bamuhora urwango ariko yabaye mu Rwanda abana nabo bose abana nabo bazungu abana n'umwami w'u Rwanda abana n'ibwami ari umutoni wabo n'ubuhanga bukomeye cyane bishorwa n'abaki no kuvuga yuko nta na rimwe yigeze yagira amakimbirane wenda na leta y'u Rwanda kubera wenda ko yakoranaga n'abazungu cyangwa se ngo agira n'amakimbirane n'abazungu kubera ko yakoranaga cyane cyane n'umwami yabashaga kubyitwaramo neza. Yabifashemo neza cyane abazungu simwe ko bigeze bamukunda kandi barize ko ari n'umutoni w'ibwami simbizi sinanabyemeza ko bamukundaga ariko ibwami ho yarahatonye arakundwa cyane bikomeye kandi n'abazungu bari babizi ariko icyo nzi ku bazungu kandi cyenda nko kutubabazaho gato cy'ubushakashatsi mu bushakashatsi bwe nuko hari byo yagiye akopora mu nyandiko z'abazungu n'abakabyemeza nka biriya bya terminology za hamite les problèmes za migration kuko ngo twageze mu gihugu hano mu bihe bitandukanye akabyandika nawe agasa n'ubyemeza ariko byanditswe n'abazungu niba yarabyemeraga niba ari uko yabonaga amafaranga hawe n'abazungu kugira ngo yandike ibyo bitabo kandi bizasomwe n'abazungu kuko ibitabo byinshi yabyanditse mu gifaransa ariko ibyinshi biri hano muri archives hari ibyo yasize bita inedi by'ikinyarwanda nk'ibisigo ibyivugo bitekerezo biracyari mu kinyarwanda ntibirandikwa byinshi rero ukabona ko yabyanditse wenda byandikira abazungu bazabisoma kandi abo bamuha amafaranga ariko nk'ibyo niba bavuga bya migration problème de termes za hamite yakoresha yabyemeraga te simbizi kwaguye ngo ashimisha abazungu se kuko nabo babikoresha simbizi neza ariko nzi ko yari umunyarwanda wuzuye akaba yari n'umuhanga kuko yashoboye nyine kubana nabo bazungu n'abanyarwanda bose abana nabo neza kugeza yapfiriye. Wenda muri icyo gihe cye hari nibyo koko ibyo mumaze kuvuga hari igihe hari nk'abandi bashakashatsi wenda abazungu cyane cyane wenda b'abapadiri abitwa ba Pages ba Delmas nuvuga ko iyo turebye noneho nk'ubushakashatsi bwa Kagame usanga umuntu yavuga ko hari uruhande hari umurongo yari afite we bwite cyangwa se yagenderaga ku murongo w'abari abashakashatsi bandi b'abazungu. Uretse ku byo navuga byo gukoresha amagambo nk'ayo y'abasherisheri nyine b'abazungu ariko ntabwo yigeze yemera ibyo banditse byose ahubwo yashatse kwerekana umuco nyarwanda aho ushingiye naho utandukanye n'abahandi nk'iyo avuga bya philosophie rwandaise de lettres mu kintu bita métaphysique muri philosophia biga lettres ntubyumva la philosophie rwandaise de lettres akavuga rero kubaho exister l'existant sinzi ko nabivuga mu kinyarwanda ariko urumva byo ni philosophia yabaye umuhanga cyane ariko yerekana ko n'abanyarwanda uretse ko kera abo bandikaga b'abazungu bari bazi ko twebwe le nègre l'africain hari ibintu byinshi tudashoboye tutakwishoborera tagwa nk'urugero ibyerekeye ibyera culture bari bazi ko nta culture africaine donc Rwanda zishobora kubaho kuko la culture kuri bo cyari ikintu kijyanye no gutekereza esprit d'analyse kandi bakavuga ko twebwe yirabura ntayo tugira byo barabihakanye cyane ariko yaberetse ko yerekana ko yiga la culture rwandaise yaberetse ko la culture africaine iriho abereka ko culture rwandaise ayemera kandi akabereka impamvu yakoze umurimo ukomeye cyane kuko byinshi bari bazi ko le nègre umwirabura abazungu ba mbere cyane bandikaga est incapable d'avoir une culture ko ntacyo yagira ariko yaberetse ko la culture rwandaise iriho umuco nyarwanda kandi ko abanyarwanda batari bazi gusoma no kwandika ari wo muco bagendeyeho ukababeshaho kugeza igihe bagira ibyago ejo bundi bakawonona bamwe bakihakana abandi bamwe bagahinduka inyamaswa. J'étais membre du conseil de gouvernement à Bujumbura, vous savez, à cette époque. Étant membre du conseil de gouvernement, donc il y avait du Rwanda, il n'y avait que Rudahigwa et son conseiller, et moi, qui étions dans le conseil de gouvernement à Bujumbura. Donc ça veut dire que j'avais toute la documentation voulue. C'est-à-dire que les documents qui provenaient de Belgique, du Parlement belge, adressés aux membres du Conseil de gouvernement, toute la documentation qui provenait de l'ONU, alors il y avait un hebdomadaire
un hebdomadaire à Bujumbura du conseil, qui était donc un hebdomadaire, j'oublie son titre, mais chaque semaine nous avions cet hebdomadaire du gouvernement du Rwanda-Burundi. Alors j'ai envoyé tous ces matériaux pour écrire les 2 derniers chapitres de mon histoire du Rwanda. Et quand j'ai terminé, j'ai déposé gratuitement toute cette documentation à l'université. Uwo ni Musenyeri Alexis Kagame mu mwaka w'1973 akaba yarimo asobanura aho yakuraga inyandiko yifashishije mu kwandika amateka y'u Rwanda. Bwana Thomas Kamanzi ngo iyo urebye ibyo Kagame yanditse ubu ibisigaye ni ingerere. Hano twita ungu muri archive Musenyeri Kagame harimo ibintu bibiri. Ubwa mbere harimo biblioteki aha twicaye ubona. Ibi bitabo byose uko no kuvuga inzu y'ibitabo yakoreshaga we atari ibyo yanditse ahubwo ari ibyo yakoreshaga. Ubwa mbere ni ibitabo yasomye yakoreshaga kugira yandike. Irebere nawe amaso nagureba ukuntu bingana. Ibi byose yarabisomye. Ufashe nka gice cyerekeza revue. Reba za revue yari yarafashe arimo yafatiye abonoma agisoma reba ukuntu zingana. Reba ibitabo byose byerekeye filosofia, byerekeye histoire, reba ibitabo uko bingana iyo niyo tekiye. Noneho rero kubyo we yanditse ubwe nkurikije bibliographie iri hano muri bibliographie muri archive ze y'umugabo witwa Grégoire Hategekimana, ibitabo les ouvrages na les articles sinzi uko twabivuga mu Kinyarwanda ariko byose ni inyandiko. Aratwereka inyandiko zigera ku 169 169 yaba yaranditse byanditswe na Kagame. Donc ouvrage les titres zabyo ni 169 harimo ibitabo les ouvrages les articles. Biteye agahinda rero iyo ubonye iyi nyandiko ukareba n'ibisigaye muri archive ze ibyaribwe byarashize. Ko kuri ibi bitabo n'izi nyandiko ze nakubwiye aho nzi ahangaha muri za archive za Kagame ibi yanditse yasinye bye yipfubiriye ubwe nasanze hasigaye 35 gusa. Wenda hari ikibazo cy'amatsiko abantu bajya bakunda kwibaza bati umuntu w'umupadiri wagombaga gukora imirimo ya gipadiri akibangikanye n'ibyo bintu byose mu by'ukuri nirihe banga yakoreshaga kugira ngo abashe gukora iyo mirimo yose ikomeye y'ubushakashatsi kandi ari na padiri. Ibyo nivyo nakubwiye ko mu buzima bwe yabaye n'umupadiri ngira muri diocese ya Butare aho yakoze kandi yaguye babikubwira kundusha. Ariko icyo nzi nuko niba ari kubera ubwo bwenge bwe abakuru bo muri kiliziya bamuhaye uburenganzira bwo kumushakashatsi. Ariko ni bya gipadiri ngira ngo yarabikoraga bibangikanije n'ibyo ngibyo ariko cyane cyane yakoze ubushakashatsi. Ariko muzi ari nk'umupadiri nk'abandi ari ahantu ho kugisagara. Ese ni yagisagara yari padiri nk'abandi namusuraga. Nuko ko yasomaga na misa. Yawe yasomaga misa kanigisha abakirisitu ariko ntiyarese ubushakashatsi. Ngira ngo baramworohereje babigendamo buhoro ariko so atari umupadiri ahubwo yari umupadiri mwiza cyane. Hari naho usanga bamwita Musenyeri Alexis Kagame. Ese kuki bamwe bamwitaga Musenyeri? Ibyo ne amazina y'icyubahiro mu nyandiko nsanga hano uwahoze ari Musenyeri Montini yabaye Paul VI papa ubanza ari we wabaramuhaye icyo cyubahiro simbizi neza ariko kubera iryo gishimwe nziko nka president wa Republika y'u Rwanda ndacyaka ko ari Habyarimana yamuhaye icyubahiro cyo kumuha icyo bita decoration sinzi mu Kinyarwanda ku rwego rwa Grand Chevalier de l'Ordre National des Mille Collines. N'umudari w'ishimwe. Umudari w'ishimwe yarawuhawe. Noneho rero yawahawe na president wa Republika. Noneho kandi nyakubahwa Papa Paul wa kabiri yamuhaye icyo cyubahiro cyo kumwita prélat d'honneur de sa sainteté. Akitwa Musenyeri nicyo twatwita Musenyeri. Ubwo yarimbishijwe uburanga bw'umwamura witeka niyiyumvemo kwiheruka y'icyo Iryo jwi ni irya Musenyeri Alexis Kagame ubwo yasomaga misa y'igitaramo cya Pasika. Tukaba tukiri mu kiganiro hambere. Mukanya muvuze André Coupe wenda tumugarutseho gatoya. Ari kindi kibazo umuntu ashobora kubaza wowe na André Coupe na Musenyeri Kagame ya byose yarushakashatsi mwahuriraga bujyanye na linguistique.
ndumva nta kintu mwatubwiyeho gihagije cyane cyane ko hari n'ibintu bigenda bivuga yuko hagiye habaho utuntu tw'impaka tw'amakimbirane n'uwo mugabo w'umuzungu. Ibyo bimeze bite? Genda bizi kuko nabihagazeho nk'uko nabikubwiye. Nari assistant wa coupe muri recherche muri risake kugeza muri NRS, aho haje ngiye twasimwe n'umuntu witwa Rugamba Cypriani nyakwigendera. Kubyerekeye coupe na Kagame, kuri jewe wabihagazemo naharwanye intambara ikomeye cyane kuko nari inshuti ya Kagame kandi nkaba assistant wa coupe databuja ntegeka mu kazi. Kugira ngo nzabe hagati ya bombi byarangoye cyane. Ikibabaje cyane, coupe yari mu cengera ndimi n'umuhanga cyane. Kagame nayo kuko yari umuhanga kubyerekeye by'u Rwanda. Iyo bajya guhuza bagakorana, u Rwanda rwahagiriye amahoro cyane. Twageze ku bintu byinshi cyane, ariko siko byageze, twageze ibyago kandi bapfuye ubusa. Kandi ubwo busa nige baturutseho. Nagiye kwigisha muri université, coupe yigishaga ibyo yita les notions générales za linguistique. Giye nkagira la linguistique appliquée ku Kinyarwanda, nkagerekana uko bisa mu Kinyarwanda. Noneho haza kuvuka ikibazo cya orthographe. Bakupe bakavuga ngo turiya tuntu kwa sindi ya critique Kagame ashyiraho ngo n'umuswa ntabyazi. Ni nkabyo umuntu yakwita amasako muri iki gihe. Amasako, iyo tuyita amasako. Kagame rero yafite system ye, coupe nawe tukagira yacu, ariko iya Kagame coupe akayiseka cyane akavuga ngo ntinumvikana. Noneho bukeye habaye inama i Kigali ya leta, bavuga ko ibyo byose by'amasako n'ibindi babiciye ngo nihandikwe orthographe isanzwe y'Ikinyarwanda. Kagame aranezerwa cyane, yari yagiye muri yo nama, twari duhari, araza agiye kwigisha muri university abibwira abanyeshuri ko bya bindi byacu by'amasako byanye na coupe leta yabiciye. Umva icyo bapfuye ko bapfuye ubusa. Abikwiza mu banyeshuri pe. Nje kwigisha bukeye saa 8 ngiye ku kibaho ngo ningisha abanyeshuri, induru ziravuga. Bati ntuzoye kuduha ibyo byanyu by'amasako mwari na coupe niki Musenyeri Kagame yari padiri icyo gihe, yatwaye ko leta yarabihakanye kandi yabikuyeho gusa ntazongera kubyandika. Usubira ku kazi aho muri risake, coupe abonye ngarutse atese ni ibiki, abiri cy'abanyeshuri bambwiye. Coupe yavuze ko ibyacu byose leta yabihakanye, nta orthographe phonologique complète tuzongera kwigisha muri université. Umuzungu ararakara. Yega yamwandikiye ibitutsi bita les pamphlets. Buye ni coupe wabanje kwandikira Kagame amutuka ahakana filosofie ye ngo nta filosofie irimo, byo nakubwiraga by'abazungu kudusuzugura ngo nta filosofie irimo. Anamubwira ko ibyo akora byose byagiye gusuzugura umwirabura, amwita apprenti sorcier. Ni umuntu w'umuhanuzi ariko w'igicucu. Ubivanze byo kubanga ubwenge n'ubucucu, amwita apprenti sorcier. Hanyuma rero Kagame nibwo yamushubije, yandika ikintu cyitwa pamphlet boomerang, yandikira coupe ibindi byo byumva coupe Kamanzi barabirehoje byumva babizi. Hari nabaza bajya mu coupe Kamanzi n'umuntu umwe, ariko coupe ni coupe n'umubiri yaratashye ni wabo nanjye naratashye undi wacu. Rwa ko Kagame ibyo yanditse nyuma byari nko kumusubiza nyine muri ibyo bitutsi undi nawe yari yamututse. Kwari ukumusubiza kuko pamphlet boomerang cyo bivuga ni mu Cyongereza. Kagame yabimbwiye mu Kinyarwanda ndaseka cyane bukiye mbisomye. Arambwiye ati ngiye kumusubiza, nzamusubiza mucira umugani wa Kinyarwanda, w'inkubisi y'amabyi irayitarukiriza. Iyo boomerang. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si.
abarenga miliyari enye muri twe dukoresha interineti. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazibara kimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko uwo ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri interineti, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Hugogo wahamagara kuri 0788 36 53 55.